Inyogoye ntabwo twari duherukanye. Kozaho sha. Iminsi myinshi. Barabiroga. Wese kutazengurukije. Abirogora. Inyogoye yashwanyaguritse. Ndi mutaraguza baze dore ijisho ryanje rimeze nk'igisasu inshuti. Rahira. Sha niyo mpamvu ukunda abasirikare. Dude. Nose kunyereka ziriya misozi zamura hejuru ngo ni iz'abasirikare. Oya bayita Rebero. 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 Hari ikigo cya baba ndukunda. Ubwo nibo barinze hano hose. Naga ari amazu. Umujyi wa Kigali. Reka baharinde harimo amazu menshi pe. Fusha rukara. Sha nagiseke dawungiye mwaga ari amazu bamurasa ndagapfusha. Jewe. Ndiwe. Iwacu ni Masisi dore ubutaka bwanje Gisegedi yarabunyatse mwa nshuti zanje mu mumufatire mu munzanira munsubize. Ariko mwazaniye hari we yakamwana nawe ngo mubuke i Masisi. Oya ntari ingara zuyunguye. Bamvanye bamvanye muri Kongo nduruhinja banyita data ngo baranzana mu Rwanda we. Ariko u Rwanda ni rwiza niyo mpamvu burimo guturagurika winywera icyo kunywa. Ndagaramagana nijoro yo njyamye mbagana garamye neza kavuga u Rwanda rwacu rufite ingabo ndagapfusha rukarareka nigaramire da daragamagarama. Inyogo ingabo ni nziza nizo ziducungiye umutekano. Uzi mbonye ukuntu baba bambaye rwose bambaraga n'ingofero wagira ariko uzi kugira ngo uryame usuragure abasike bari inyuma y'urugi rwawe. Uriya mashini we nta muntu wayiba. Bazagende bayishikira urebe ukuntu nzamukubitisha inkuba. Ako se ubundi kankubaza inyogoye. Yego. Ubundi ko wabaye umusirikare kandi abasirikare baba ari inyangamugayo. Kubera iki wirukanye umugore wawe? Mumbarize. Kubera iki wirukanye ngo ndabinyangamugayo? Nubwo ntabwo uri umusirikare reka. Ndi umusirikare pe. Abasirikare babinyangamugayo. Gute wirukanye umugore wawe? Niwe wijanye. Yijyanye hese. Niba yarandambiwe akavuga ati umugabo ni nyama yago ibyo biramure cyangwa ntabwo akazi akose ariko wagiye umwigisha ko njye inama umugore nimba avuye mu rugo utamwirukanye ariko nanone nakuga na rimwe nagenda ku ruhande rw'inyogoye. Buri umugore iyo avuye mu rugo akijyana atishwe n'inzara atagize gute abajya hari inshingano adakora hari inshingano adakora inyogoye ahubwo ujye umwigisha. Ndaregeye ndegeye nk'igipimo ciki bombe bya munyamakuru. Amakuru mfite nuko yagiye inyogoye yaramuteye inda y'ukwezi kumwe. Numva se izo nshingano zose atazikora. Oya ntazikora. Erega gutera inda ni kimwe. Gutera inda ni kimwe. No gukora inshingano neza ni kimwe. Keka nimba adahaje ndamusokoza se. None se buri uriya mwana kutari kumukurakuza buri azavuka gute? Keretse ari inka ngiye gukama nkazaja nyikorangiza. Uzwi umwana iyo batamukura kuje hari ukuntu atavuka neza. Azaje gushaka musaza we. None musaza we niwe wamuteye. Nose nicyo yatumye yahukana. Muri ya mezi atatu yamaze atabi wawe ubure ntiyarafite abandi bamukura kuza. Ako se nzovu nawe ni wowe umwoshye ni wowe umwoshye gute? Oya ibaze ngo ahubwo ndamubazaga se icyatumye ugenda niki? Ngwihinya isoni ngo atumaga ndara ntasinzi ukandaza amahirika. Kavuga paka da. Amahirika ni amaki. Ewe ga munyarwanda ndaka. Amahirika ni amaki. Ni ugazi nanjye nzamubaza ibyankoreye. Ngo yararaga atajyamye ngo Erega hari abagabo batazi gukora inshingano bazi gutera inda gusa. Za kumutunganya. Kandi njewe yarambwiye njewe ati sa niyo ubo wandazaga ijoro ukandaza amahirika. Ngo kuva mu gitondo ngo kuva nijoro kugera mu rukerera. Urikumva? Ngo ubwo yabonaga atabivamo ngo ahitamo kugenda. Ndamubwira kutagiye Janete akivuka, kutagiye Shavira akivuka, ojanye iyo nda uyijanye cyangwa ntago ari yawe zakizwa n'abaganga. Wowe ugomba gukoresha DNA nimba utamwizera uramwana. Nzakizwa n'abaganga. Ubwo rero agomba kuyashaka akajya kuyikoresha. Senti yacica azagatanga rero ubwo ari kumumpigikira. Ugomba gusubirana n'umugore wawe. Nose urashaka kuzaza ujya mu ndangamirwa n'aba bashuti bawe. Oya. Nubahaga Imana n'amategeko gayo. Urukumva? Nje uriya mugore. Urukumva? Uriya mugore agomba kubanza yabyara neza akitunganya mu magarage rwose, noneho umuganga akamwegera akamutunganya ruzungu. Ubu se ubu ubigenza gute ubundi? Ubu kubera ari kumwe nawe. Jewe ubigenza gute? Jewe ni ukuvuga ngo Imana yaravuze ngo urukumva? Umuntu wese unkiranukira icyo azansaba cyose nzokimuha. None yaguhaye undi mugore se? Afite umwana we witwa Emmanuel. Urukumva? Afite umwana witwa Emmanuel. Banza unsubize. Banza unsubize. Yego. Nyine uvuze ngo Imana icyo isabwira guha sibyo? Cyane. Yaguhaye undi mugore se? Oya. None ubigenza gute iyo ubishaka? Ngo wirukana umiri, ngo wirukana uhekenye igufu kazana urimira sinjye kuzana uzicaga amagara ganje da. Ngaho rero uramugarura. Umwite ngo aratwite aragukeneye. Ubu ngubu uriya mugore aragukeneye. Noneho DNA uzayikoreshe. Uriya mugore njewe kandi ndi kugira ngo wenda azahamagara abantu bamusezeranyije mu rusengero no mu murenge, nabagarura babwira ati mumbabarire koko pe. Isa niyo boyi asuba indahiro mwakoranye ubu kakanyura yibagiwe. Oh bo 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 bo. Namanitse amaboko gararuhona. Nzavu yarafite ubucaho. None kuki mutamwogoshe? Namwe rero ntabwo muri inshuti nziza. Umugore se n'ubundi ko ari ukure kumwogosha icyambe ngo nta nubwo banabana. Umugore ari muri salo, umugabo akari mu cyumba. N'ubu yasize ngo afunze icyumba cye kugira ngo mashini yiwe. Ese bararana mu nzu? Umwogosha iki? Kamwogosha yaransuzuguye akada mbaraga sinazibone code subundi yarajyata amezi 3 ngaba bana ndi gukarabya ngaho ndi kubambika gwasa niyo boy ahubwo ndakarije ngaho baritumye uraheshye. Oya yabasize ari bakuru. Nta mwana wigeze azana umwanda mu rugo pe. Yakujanaga iyo kurati papa wanjye wenjye kakwitunganya mu magari ntigosha ati nkuramo ntikuramo kwegera ngo cyose ndi kumwe nawe. Oya uriya mugore kuva yahukana urukumva ntabwo nigeze mva n'umunsi nagumwe, ntabwo nigeze mva iwacu. Deba urukumva nshobora kugenda nkaba ndadumetse musize mu nzu amatara agahira mu nzu sinje wamutwitse inzu irimo umuriro da. Ariko disi uracyamukunda. Ibaze kutekereza ko yanahira mu nzu. Abana n'abana da apakata n'abana. Umugore mugomba gusubirana. Uriya mukobwa uriya da Foroza mani zabaye. Mani zabaye. Ubwo kubera ko yitiranwaga n'amazina ge nibyo akoraga se ngo iramuzi. Reka nze nzamubwire mumeneho umuriro. Imana se sisi arantwitiye. None kuki uri kumuvugana? Ubu se nuko namara kubyara uzahita ujya kureba bosi wawe ya papa wawe ibugana. Akimara gushyira umwana hasi ni ukuvuga ngo uzamushishira igikoma kabiri ubundi uhita ugenda. Afite nyina wabo na nyina bazaze bakimutekere bakimuhe. Boze tugende none. Nzaba nicaye ngaho abwire nti ngaho ninsanga adasa nanjye adafite urukara rwanje nkuru nguru cyo birabare nimutwe uhengamye nk'uwo wawe. Ufite akabongosho. Kano gapongosho rero uruhinja niruvuka ako se asa na mama we urukumva afite umutwe nk'uyu wa nzovu ntiwamwiba no saje kano gakabura ako nzovu ubu ntujya ujye kukurakuza ko inshuti buriya hari ukuntu ikiganga ajya gukurakuza dafoza mwabipanze se ariko nzovu yigeze no kubimbwira ko azajya wambabarira ukangira i Kigali ngasigara Nyabihu mpanga data ndavuga nzovu hano mu cyaro wahashobora ndetse cyagiye yagusuye ntago nta kuntu wabonaga barebana nzovu habuze gatoya nuko wenda nari naho hafi ari nko mu rugo naho iyaba ari ahandi hantu yari ari inyama ubundi wowe ari bigutwaye iki se ubundi inshuti yawe igukura ubundi umugore si usangirwa na bose neza ko yagutaye amezi 3 uza undi baramukoreye iki ngo abaturanyi babyaranaga abana basa nzovu w'inshuti yawe iki igorate ushaka kuzamutunganya ariko abana babyara uzambabarire ugumeho nemeye ibiro 5 by'isukari nzaze tubimusigire werekeze nkugeze muri gare nurangiza ugaruke nurangiza ugaruke mbaga data ariko ruriya ruhinja rwazabaho nabi koko ruriya ruhinja rwazababazwa ariko nibyo dode se ubundi ko yagiye ngasigarana umwana kamurera urazamurera sicyagarewe ese Uganda uzaba ugiye gukora iki nawe rero kandi uri umugabo uhunga inshingano oya ntabwo uriya mugore nta muhunga n'Imana irebe ngibi n'ibiganza nje nzaba ngiye Uganda guhinga y'inanasi mu Rwanda se nta mirimo ihari mu Rwanda ziriyo uzi ko ariwo mugira inama njye naje gusanga ariwo mu Rwanda zirimo zirahendaga akarima kangana n'aha nicaye ni 50,000 paka data mu gihe Kampala naguru ikirima kinini kivuye nkanga kikazamuka umurima urawufite mfite akarima ko mu cyaro amafaranga bampaga iyo bagiye guhingamo nijyaguye paka data nyine Uganda ugiye rega umva ikibazo dufite umugore wawe kuki ushaka kumusiga kandi ari wamuteye inda uri guhunga inshingano guto umuntu w'umugabo ahunga inshingano muzajyana aza nzaba mufite ku mutima nzaba mufite mu magara ganjye kubera iki umushuka urumva azaba agiye i Bugande najya azatangira ubuzima bundi bushyashya namara gufatisha azahita atumaho umugore n'abana baza ariko nzovu akigera iwacu yaravuze ngo mbese ngo uko hano kwa Isaniyu Boy kunyogoye ku cyabaga abagore b'ibikara gusa ari ahantu harakonja cyane rega burasa ari ahantu haba inzobe nanje dore navutse ndi inzobe n'umutsatsi gwaratuku none wabaye igikara nabaye n'igikara n'umutsatsi gubugikara ese ugira irende ko mbona utunuza twawe abayashyizemo n'ama waves nari barwaye bwaki iyi ni bwaki yabiteye nta muntu oya nta bwaki bwaki oya ugira irende ariko sijya iyi ni bwaki nta nk'ufite ariko inka zawe barazibye reba nakuze njyaga ibijumba nkajya baraza nkajya n'umucaci yaba narabonaga ugushisha mba naraguriye yola uheruka umusatsi mwiza ukinywa amata y'inka zawe zirabibye zari impogazi ntabwo zari zagakamwe izi bintu bankoreye sha barazibye barazishe ntabwo ari ukuziba wenda niyo banayibana nzasanga baraziragiye nkayifata ariko bahise bayiha nari narazishizeho ikimenyetso nzishira mu magara ganjye nari narazifotoye mu magara gazo ifoto yanjye zarayigendanaga abanyagwa barayica ndagapfusha rukara umuntu wanyiciye inkara akazazanigwa arakaza gwe muri aga mazi gari munsi yanje arakahumanigwa none gutangiye gutukana banteje umujinya oya utangiye gutukana buriya nari mfite inka bitaga Rutahanamana urukumva Rutahanamana rudasumbwa kuko intahana batanu urukumva nkagira n'indi bitaga indatwa Kansas ese nzovuga inshuti yawe kuki utamugabiye basi ngo umuhimwe sha nari nzazigaba ntananiwe. Zari zizabyara nguha. Ariko barazica ndagapfusha rukarabajya inyama nizo bari bakeneye baraziriye barajya barahaga baraka. Bazajya n'iki bombe nikigara mu nda turikana n'umuryango. Ngiye kuzazana ihene irimo ikibombe je mbwira umuzundi wa muzungu ko naguze ihene nziza y'igipfizi wancomekenamo igisasa babanyagwa. Oya kubera bakundaga kurya ibyo bataguze baje kuyibaga noneho baturikana abo bose bashwanyagura. Muzungu uzi gukora igisasu ciza ni uwuhe kuko? Mbwira babarira umbwira umuzungu uzi gukora igisasu ciza ariko. Iravuga mbwira ariko. Igo. Mu Burusiya. Niba bakora ibyo bisasu. Zovu mbwira buriya narakaye mbwira umuntu uzi gukora igisasu ciza. Aba mu gihugu cy'u Burusiya. Okay. Noneho. Urumva? Jewe noneho ukuntu mfite gahunda tuzahita tuje kugura igihene igipfizi ciza. Narababaye buri inkibiri ni nyinshi. Uzi kugira nzongere nzigire. Uzajya gukoresha igisasu mu Burusiya. Kugira nzongere ntunge inka no kuzava kwira etage ngasimbuka mwira jaride kidunda nkamatora. Cyangwa hari abagashiramo ikintu kizaje kiratuma ndamanuka ngo konyoke. Ukumva? Ikibazo mfite. Uzavina ujye mu Burusiya kugira ngo ukoreshe igisasu? Yego. Nta nubwo byemewe. Imana izacomeka amababa hano ngaha nigurukira. Bu no mu kigo cya gisirikare cy'Abarusiya pa timunkorera igisasu. Iyi nze nkizanye. Noneho nzaje kuzana ihene niba nzagishira hehe. Nzabwira umuganga azakidodere mu nda mu gifu. Iyo hene sinzigaranye izirika. Nzaje ndayireka. Noneho kubera ko bashaka kuzayiha icango cyangwa se bakazayiba kubera n'agahene nkayo bananiwe kuyiba urukumva uzayijana zaje kuyibaga noneho abwira umuryango gwe cyangwa abwira umugore we cyangwa abwira umwana we ngo numfashe amagurusha ngwe numfashe mu gihe ari kuyikinja yumva ibintu biri gusona ntabwo azabaza ibyari ibyo yumve n'inzu yabagamo pa abahiriye munsi mbe namuvumbera kubera nzabaza nibyo. None se uko mubi none se ko mubivuze bashaka no kuzagendera none se uko mubivuze mu byukuri ubwo uzabyiba ntiyabyumva no kugira ngo ako gahene kanje batazakajana ariko ihene nzatunga bizaba birimo ngomba kubyeshtaramo bikagumamo. Dodi amahene kanje barajanye inka barajana barazica Senti Chichi ntabwo nakubesha abantu nabagome. Ariko ntabwo ari byose sibyo? Oya. Oya pe. Ese uri umuntu mwiza. N'Imana irabizi. Yes ndi umuntu mwiza. Cyane. Nzovu si umuntu mwiza. Ariko uriya munyagwagwe mu kiyara gakubitwa n'inkuba aragahumana. Oya mwihore. Kanyagwa na bugeje. Kwa jina na none. Oya ariko mwamaganye twaje gusanga ntabwo ari abakameramani bose regara babagome. Ntabwo ari bose. Baca umugani ngo umukobwa umwe agatukisha bose. Sibyo rata. Gwene mbi ntawe izirikagaho inziza. None ubwo mugano waguciye se yaribeshe. Ntabwo yibeshe. Ihene mbi ntabwo wayizirikaho inziza. Tumubabarire sibyo? Reka tumubabarire. Yego. Ariko agiraga amanyanga pe. Uzi umuntu wabeshe no mukobwa Senti ya Chichi. TV show yanga inka. Yivukije umugisha, yivukije amahigwe, na nuko umunsi baba bari gukorana, nuko umunsi baba bari kumwe, aho azaje hose bari bazajana, do yamwimye ibintu bye. Sindamuvuga nzamuvumba za rw'iyo hakurya. Yanyimye projet yanjye. Projet ega buri umuntu agwemukiye. Ariko giye naketse ko nani yafite. Akaba yarageze. Kubera yakundaga agacupa ashobora kuba yarakubise nka nuza bakabimwiba. Oya. Na ntabwo babimwiba. Na ya nuza bashyiramo akaba yarayibuze. Yego. Kuko nese ubu none ntitumushinje ku mugani. Ntawamenya ahubwo ikibazo nuko yacecetse. Nicyo cyabaye. None se reka nkubwire Nzovu. Senti yakwari nguyu yicaye aho. Niba yarabibitse. Yarabihembewe amafaranga g'amanyarwanda bakamuha guzuye. Urukumva? Ubu nagira umuntu abibonana. Nicyo kibazo, ariko najya kuri RIB. Oya, korosha burya iri kuri nuza ugasa no ku isi bagashyiraho ibindi. Ndi kuvuga nk'ubu ngubu wafashe nka video ya za filime twafashe. None se ubwo yagiye kuyishiraho gute? Ariko ibyo ngibyo RIB yabikurikirana. Sindi bose, sindimo se, sindi mu mashusho. Azingisha umutsatsi, yigira umukobwa, yigira umugore, uzi imitsatsi dore ziragendaga barazizinze, agira bari bari kumukanyaga mu mutwe. Oya, ubu biriya ni umurasita gusa, we ntabwo akunyuguye nawe ujya uba umusirimu. Imitsatsi z'abarasta ukuntu zimeze, imitsatsi z'abarasta zibaga ari miremire. Oya, yarakaraze nyine, arashaka kuzasuka dread. Bamukaraze n'umutima, ntibakaraze umutsatsi gusa. Aho kugira ngo njyewe nzabe nk'umuhanuzi w'Imana bitaga Aroni, nakomeza nkaba Sawuli. Imana yabwiye Mose ati: "Mose, banguka ku musozi gwanje muremure, uze hano unsange." Mose aragenda aganira n'Imana, baraganira, kuko twakwicara umunsi gukira ugundi gukaza turukuje inama y'ukuntu tuzigisha aba bantu. Rona abwira ab'Abisirayeli ati: "Mukuremo izo mikako zose." Babafitiye ibintu bihenze, babikuramo. Aragenda ahita bakorera akantu kameze nk'inka y'ikigwamana. Hose mu kumanuka akiva kuvugana n'Imana, mu kuhagera asanga bari kubyina, bari kubyina, bari kubyina, bari kubyina. Ntumbwe ko yabigeza ya mashakoshi. Oya, gamazahabu gabo wakozemo ikintu bakozemo indi mana. Kikigwamana. Kandi Imana yari yabibabujije. Mose akihagera asanga yewe we, dore akadiho, dore gucinya akadiho, dore kubyina, dore guhamiriza. Mose bimurenze yikubita hasi, na gamabuye garameneka. Kandi yari ariho iby'Imana yamubwiye. Ati: "Rero niko kuvuga ngo abantu bayobore, byagenze gute?" Ati: "Wagezeyo uratinda, twiremeye iyindi ba." Mana irakaribwira Mose ati: "Mose, reka tubice bose boko." Shira. Mose ati: "Mana, bababarira." Ati: "Okay." Ati: "Twagiye." Wa munyago waremye imana zitasengwaga, Imana yaramufashe, iramumanikira, muhambira mu sibyo ava ngaho umwe ruhongohongo gake gake gake. Imana ntikinishwa. Ntabwo umuntu, uriya muntu waguye mu kiyaza azipfisha yihane. Oya, Imana imubabarire, nanjye. Oya, Imana imubabarire, kuko urumva ngo utababarira ntabwo aba azi Imana nabo. None ko Imana wowe waramubabariye ese? Kuki numva utaramubabarira kandi njyewe naramubabariye? None ko Ariko Imana izarimbura abantu b'abagome? Nese nk'abantu mbizi neza. Oya, azabisaba inyogo ye. imbabazi. Oya. Inyogo ye. Imana bu Imana rega ni Inyogo ye, inyogo. Buriya Imana nje ndabizi. Buriya n'abariya abantu bari inka zawe nuko bagakwiye umunsi kubababarira. Gwayo gutari gwagera njyewe. Ibaze nimba kibivuga nuko atarabababarira, ariko ibintu bya kameramani wenda byose namurenganya, kuko nibwo tugihura kuva byaba. Ahubwo ni munamuveho dukomeze ibindi. Twikomereze. Ibyo byarangiye. Okay. Sibyo? Yo koko. Tumureke. Cyane gose. Dufate indi sujet, sibyo? Nzovu. Biriya bitimeze ukuntu barabiteye cyangwa byarimejeje? Ibi barabiteye. Ubundi hari amashyamba ya kimeza n'amashyamba batera, enda nk'ishyamba rya Nyungwe n'ishyamba rya Gishwati, niyo mashyamba ya kimeza. Naho ibi ngibi ni ibiti bateye. Iki nicyo bita ikiyovu cy'abakire, wakibonye? Ubu rero buransengaga by'ukuri, Imana izi neza ko ndi iwayo. Kiriya giti uri kureba kimeze ukuntu, nakibwira wa giti wakweraga amatunda ukazana ari menshi, ibiti bigahinduka. Amatunda? Dode do. Cyangwa ni amatunda yandi yo muri Bibiliya? Abantu batuye isi batuma umutima gwanje gucumura. Imana yakubabaye ariko. Ariko Imana ishobora byose. Imana bubibababare, nje sincumura, sindi umunyabyaha. Nese kuki uvuga ngo Ariko ngo batumye Yola. umutima wawe uhindukiwe, nimba ari we, nimba ari Ariko inyogo ye disi ntabwo azi kubabarira, sibyo? Oya, ndabizi, ndababariraga, ni nanje wa mbere. Urababarira? Pe. Abo bantu bose ubababarire, abantu bose baguye mu cyuba babarire. Yego. N'abari inka zawe wababarire. Yego. Kugira ngo uzashobe kujya mu bwami bw'ijuru. Yego. Baraziriye ariko Imana igiza gushumbusha izindi. Barariye ntibijuta zijya nabo. Ahubwo inama nakugira ya kigabo, nuramuka Imana igushumbishije ikagwa izindi nka, irakatse uba muzahave hariya, uzahimuke n'undi nta kintu wakumariye. Uruzi ko papa wanjye undi wazaje i Kigali, papa wanjye yaje agambwira ati sane bo waza ukigendera ukava aho ngaho, ndetse nava ku fishe ry'umuryango aho na tekeye umutima gw'amakoma. Naho n'abazimu babo bari kungurura. Abazimu b'iwabo aho uvuka. Yego. Nzovu, ubu se si twasezera abadukurikiye? Reka dusezere abadukurikiye. Tunabagira inama. Tubagira inama ko bagomba kubabarira. YouTube channel yitwa ngo iki? YouTube channel Cynthia Chichi TV Show. Cynthia Chichi TV Show. Cynthia Chichichi. Cynthia Chichi TV Show. Cynthia Chichi TV Cynthia Chichi TV. Turabwira abakunzi bacu, abadukunda ni benshi, haba abari i Kigali, East Africa, abari muri ku mugabane w'i Burayi, ndavuga muri Amerika, ndavuga muri Canada, ndavuga muri Espagne, aho hose baradukunda. Njyewe n'inyogoye bagerageze bakurikirane iyi YouTube channel Cynthia Chichichi TV. Sibyo, icyo tubasabye ni ugukora share, comment, mutibagiwe gukanda na yanzojya kugira ngo amakuru abagereho igihe, kuko twebwe turi abantu ntabwo turi Imana. Ibyo twaba twavuze bitabanejeje mudukosore, mutubwire, kandi umutumirwa wose muzashaka tuzamubazanira. Nimushaka ko ngewe n'inyogoye tugaruka, Cynthia azatubwira tugaruke. Ibyo twebwe ntabwo tujya mu bya politike, twebwe turaganira, twebwe turatorera, byaba ngombwa tugaca imigani, tugasakuza, tukabazanya n'ibibazo bigiye bitandukanye. Naho ubutaha rero twebwe ubutaha tuzaba turi abasangwa, ubu ariko turabashyitsi. Bye bye. Mwakoze kudukurikirana. Bye.